Urakaza neza, ntabwo wibeshye, wageze kuri Air Open, aho usanga amakuru yose, aya politike, ay'ubumenyi, ay'uburezi, yose aba ahari. Mbaza ngo niki tugufitiye? Kora like, share, subscribe. Wese yadimi. Inyana z'imbwa z'i Kigali. Indi yakubyushiye muri groupe. Wanyumvisha ariko sister, wanyumvisha basi, nyumva rimwe rimwe ryonyine. Bakuntumye, wakoze. Wanyumvishe rimwe se. Urashaka iki? Kunkurikira umbaze iki? Mbwira ikintu ushaka muri make, ureke kunkurikira. Siko rero ngo bakuntumye. Asi sister, wagira agasuzuguro kuma nimero yawe, urumva ari ibintu birenze se? Ikibazo ujya mu mutwe wawe, nimero zanjye zimaze icyo njyewe ntabwo nimero. Sister, wambabariye koko ukampa nimero zawe koko? Nirebe, ufite imodoka? Nta modoka mfite. Ufite inzu i Kigali? Nta nzu mfite. Ufite iki? Mfite urukundo, mfite urukundo. Urukundo. Ushaka nimero yanjye ngo imaze iki? God have mercy upon us. Mfite urukundo. Urukundo rwawe ndumaze iki? Sister, wambabariye. Urukundo rwawe nzarushyira mu gifu cyanjye, igifu cyanjye gisigaye urukundo, ntiwongere kunkurikira. God have mercy upon us. None se wambabariye ko ndi imfubyi? Yambere ko ndi imfubyi.